urubu ni ubuhoro Rwanda ruhorana ubuhoro twishyuki nyagasani dore tukuye ubuhoro nyagasani Rwanda ruhorana ubuhoro ruhorana ishya n'ihirwe ubwo z'u Rwanda zihorana ubuhoro dore no kuva na kera na kare u Rwanda rwabonye ibitambo nyagasani twageze abakurambere b'intwari ibitambo n'ubu dutamba igitambo ko turi amahoro ko dushingishijwe intege ko twatsinze ibihinda n'ibisahinda ko twatsinze induru niho turi ubuhoro nyagasani dore none dutanga iki gitambo nyagasani abaje barira bakazababaye bakaza bafite ibibagenza nyagasani babahaye uko bagenza iki gitambo cy'umuterekero ndanga imana nkuru y'u Rwanda rwashyize muri ibi bicumbi umukuru mu bicumbi nyagasani hari igitambo cy'umuterekero w'ishimwe yuko baganiye ibicumbi atagiye amaramasa dore ubuhoro nyagasani dore ubuhoro nyagasani dore ubuhoro nyagasani dore ishya n'ihirwe dore ubugire n'ubwiza maze twishyuke maze rero ubu hakurikiyeho abagira ngo inkono icyure ubuhoro ubwo tumaze kubikira igitambo ntabwo bavuga kwica cyangwa kubaga twabagwa twashira batwica natwe tugashira ni ukubikira igitambo kubera uwo mwanya w'icyubahiro kigiyemo noneho ntibagiye guteka rero ni ukugira ngo inkono ize gucyura ubuhoro ihiye twashya tugashira abize ntibavuga bavuga ubwo none hari mwakebuka mukumva ko atari ibyo bapfaga kuvuga gusa ahubwo biba bifite icyo birenguza haba imvugo yo mu muhango turi mu muhango wo guterekera ubu turi mu mugenzo wo kubikira igitambo umuhango ugirwa n'imigenzo imigenzo ikagira imiziririzo ni mu muhango wo kubikira igitambo cy'umuterekero w'ishimwe nk'uko byashimangiwe na rutanga rw'amaboko ubwo twamusangaga ku kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco aho yatangiye yisobanura rutanga rw'amaboko wari we Mandwa nkuru y'u Rwanda umupfumu mukuru mu bicumbi hanyuma umushakashatsi inzobere mu by'umuco amateka imbonezabitekerezo niyo filozofiya wenda kugira ngo hatagira abatakara n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire byo wenda bijyanye n'ibyo nize ari nabyo nkoramo n'ubushakashatsi akaba umuyobozi mukuru w'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco ari nacyo mwana dusuyemo turabashimiye n'ubutamuzagaruke ese impamvu y'uyu muterekero w'ishimwe yabaruhuye ngo nibanyamwishyuka mu nduru ngo nibanyamwishyuka mu ntambara ngo na gati katarari impundu ngo iyo katarongoye karabandwa twebwe ntabwo duterekerera ngo intambara ntizibeho kuko ntizizabura zifite abazitera ariko twebwe duterekerera ko mu nduru no mu ntambara twishyuka tugasoza nyine niyo nimutekereze iyo umushyitsi runaka w'icyubahiro aza guhinguka mu Rwanda ukumva ikintu kiraturitse ubu haba havugwa nkuru kidi rwose bati barakitubwiye n'ubundi cya gihugu cyo muri Afurika muri babicanyi genocide n'ibiki yanama ikanabura rwa rubanza nimutekereze iyo umuntu agiye gucyuza ubukwe bira ni nk'ubukwe ntujya gukora ubukwe utaburagurije mu kinyarwanda ngaho tekereza igihe wacyuje ubukwe wajya kubona ukabona umuntu mu gisharagati igicuri kiramwubitse ari umugeni cyangwa ari umukwe ubwo mbese uraririmba ukanezerwa iyo bikwereye bikagenda neza uturi igitambo cy'ishimwe nanone nicyo rero twatuye ubwo twakubukaga ku cyicaro cy'iki kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco gihagarariwe na rutanga rw'amaboko inkono yari itaracyura ubuhoro kugira ngo umuhango wo guterekera ubeho nyirizina ngo dore ko umuhango wo guterekera ngo mu busanzwe ukorwa mu masaha y'ijoro dore ngo impamvu zabyo ubu ngubu rero tuvuye kubikira igitambo muri uyu muhango wo guterekera habamo umugenzo wo kubikira igitambo umugenzo wo kugira ngo inkoni icyure ubuhoro nyuma yaho rero haraza kubaho umugenzo wo guterekera nyirizina guterekera rero turasangira n'abakurambere bacu tuba sangirire nabo ahantu hakomeye
habiri aha mbere ni mu muriro ugicaniro umuriro rero ni kimenyetso kimbaraga ni kimenyetso cy'urumuri kugira ngo babakurambere batubere imbaraga batubere n'urumuri nibyo bibidisi nibyo bishitani nibyo bishenzi ngibyo ngibyo byo rutanga rw'amaboko mbese yasariyemo ubundi nize y'abasazi cy'ubuzima bwo mu mutwe ubwo nange nabaye umusazi mbese urutabandi ninsarene ngende mpfe kuko ntazagaruka umuzima ruta umuzima epa nimpfe noneho ahubwo umugoroba nahana ibintu byose bituje nta ruhayi rw'izuba ruriho ibyahindaga n'ibisahinda biratuje n'umwanya rero wo guterekera bivuze ko ubwo azaba hariho umuhango wo guterekera tukabibonera kanya tuzajya gukurikirana iby'iki gikorwa nacyo tukazakibagezaho mu buryo burambuye BTM TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Ahagana saa 2:16 za ninjoro nibwo umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera mu karere ka Ruhango aha ni mu mudugudu wa Diyanyiranda mu kagari ka Musamo mu murenge wa Ruhango ahumvikanye inkuru y'agahoma munwa y'umusaza uri mu kigero cy'imyaka 67 wafashe umwanzuro gayitse maze agafata umugozi wa supanete akawumanika mu gisenge cyawe si aho yabanje gukuraho ibiti maze agahita yinagama agahita asiga ubuzima yakwigendera mutangana hodara amakuru yamenyekanye mu masaha y'umugoroba ubwo umukobwa ngo yaragiye kugura amata ku muhanda nibwo ngo yagarutse ageze mu rugara mu bura ariko ngaza kwinjira muri wese agiye kwiherera biza kurangira ngabonye papa wari mu mugozi arimo bwiherero bwawe se uyu mukobwa ngo yese avuze induru maze atabaza abaturanyi be nibwo ngo baje kuhagera basanga uyu musaza yamaze kwiyahura yamaze kuhasiga ubuzima yaje yirukanka yahoreye nko mu masaha 9 aza yirukanka arira cyane avuga ati papa ari yiyahuye Thomas tesejo ari bigenze bite ati ngenda mushakishije cyane ndamuhiga ndamubura noneho numva ikintu cy'ubwoba kiranyishe nshaka kujya kuri toilette kwihagarika noneho ubwo agiye kuri toilette kwihagarika agiye ngo asanga papa waramanitse yafashe umuhora ushyira ku ruhande rwaho yatemye aho yamanyuriye supaneti amaze kuwuhashyira akuramo n'inkweto none haboha ikiziriko cya supaneti akimanika hejuru ubundi arabona yinaganikamo ibiti byari biri kuri tuwarete abyigiza ku ruhande noneho kugira ngo kakagozi nigacika ahite yiruha muri tuwarete n'imbere ubwo rero joro rero ni uko nguko nanjye mbizi kubera ko mu masaha ine gitwanahoranye mbona nta kibazo hodara afite ansaba gatabi nekera gatabi turi inkwera yego hodari ariko nkabona mu mutwe bisa nkaho byamucanze ari amanitse yigiriwe nanjye ngo mahane nzamutse naje niruka njya kureba kuko mpageze nasanze mugana nagana yapfuye kare aba ni bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagana na BTN TV bavuga ko ngo nyakwigendera nta makimbirane bari bazi yarasanzwe afitanye na bamwe mu baturage ndetse ngo yabanaga n'abana be kandi ngo nabo nta makimbirane bari bafite kugezana n'ubu ngo ntago baribaza icyatumye afata umwanzuro nk'uyu gayitse wo kwiyambura ubuzima maze akiyahura n'ubwo aba baturage bavuga uko banavuga ko ngo mu gihe cyashize aherutse kwibwa inka yahawe na leta izwi nka gira inka ariko ngo kuva bayimwiba yaje kugira ikibazo cy'ihungabana dore ko ngo mu masaha yo kumanywa benshi ngo bamubonaga ari guterekera agatabi ariko ngo batunguwe no kubona uyu musaza yiyahura nyine yarasanzwe yarafite uburwayi ubonaga yuko arwaye nyine abana be nta kibazo nta kibazo bari bafite ubundi hodari bamuhaye inka yafarije ari nanjye yimwituye narayibana bukeye inka barayimwiye akajya ahora avuga ati nkanjye barayibye akavuga n'abayibye akajya mu buyobozi kubabwira ko inka bayibye ariko nyuma baza kumubwira ko bazamushumbusha kuva icyo gihe yagendaniye ko ahita ahamukaga bazi nk'umusazi nuko nyine tukabona na bitekerezo bibafite iyo hari hose akaba yigunze ejo nko mu masaha 5 nari mu ruhande ndabaza nese umva woroherwa kuko nabona gasa n'umuntu urwaye ntambwa ati ndimo ndoroherwa ariko natangajwe no kuvuga ngo kudari yahuye ari muri wese cyo kintu cyakobaje rero tukumva ari wese
Aba baturage bavuga ko mu mara kagari kabo ka Musamo ingeso yo kwiyahura imaze gufata indi ntera nk'inkuru Biten TV igeze kubanyurizaho yari umugabo uherutse kwica umugore we nawe bikaza kurangira yiyahuye aho bavuga yuko ngo ibibazo umuntu wese yakagize atabikemuza umwanzuro nk'uyo gayitse wo kwiyambura ubuzima maze umuntu akiyahura ntabwo umuntu yabikemuza kwiyahura n'ubwo natwe ikibazo gituma biyahura nicyo kitiyobera nicyo twakagombye mwakagombye gukurikirana mukamenya impamvu biyahura None se ko buri gihe biyahura hari abandi biyahuye hari haruguru none ku Musamo hambere hatwara abashyingwe hari hepfo none nundi ari yahuye bose bumva bidakabije kandi nta kibazo yagiranaga n'abana be nacyo twari tose ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Ruhango nemeye Imana Jean Bosco geze amagingo ntagara twitaba ndetse tumwandikira n'ubutumwa bugufi nabwo narabusubiza mugihe azatwitabira tukazagaruka kuri iyi nkuru ubwo twagiraga muri uyu mudugudu wa Ryanyiranda nibwo urwego rw'ubugenza cyaru iburukorera mu karere ka Ruhango rwaje kuhadusanga ruje gukora iperereza icyaba kitumye umusaza yiyahura akahasiga ubuzima bakoresheje imbaraga zidasanzwe bakura umusaza muri iwe si umurambo w'uyu musaza wahise ujyanwa ku bitaro bikuru by'akarere ka Ruhango biherere mu murenge wa Kinazi iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samson ku nkuru y'agahoma munwa y'umusaza wiyahuye akiyambura ubuzima akagwa muri wese aha ndindi mu mudugudu wa Ryanyiranda ahagana saa 2:16 za ninjoro ni imbere y'ibiro by'akagari ka Musamo mu karere ka Ruhango mu ntara y'amajyepfo.